Yes kabisa nongeye kubaha ikaze mwe bakunzi. Ni breaking news muri ya ma ekipe mugiye amukunda atandukanya no ku butaka bw'u Rwanda akabisa. Gusa uyu munsi ntago tuje kureba abakinnyi bayagezemo, ahubwo dukurikije uko bitwaye ku isoko ry'igura ndetse n'igurisha ry'abakinnyi. Uyu munsi tugiye kurebera 11 beza baya ma ekipe mukunda agiye atandukanye hano ku butaka bw'u Rwanda akabisa. Gusa uyu munsi munyemerere nka TS Storyverse turebe ishyorongi 11 beza, hanyuma dutega kamoto bidatinze tugere mu Nzove naho turebe 11 beza akabisa. Ese nabahe umutoza? Hari ingingo Christian Mbaya azajya amanzamo muri iyi ekipe ye y'Imana, ekipe y'Isaro ry'Inyanza nkuko abakunzi ndetse n'abayobozi bayo babivuga, ekipe ya mbere ikunzwe kurusha izindi zose hano ku butaka bw'u Rwanda akabisa. Gusa munyemerere kabisa mwebwe mutarakora subscribe cyangwa se saboni mumanze muyikore kabisa kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Kora subscribe twubake umuryango mugari wa TS Storyverse. Muti rero sasa iyi ekipe y'Imana izajya ikoresha abahe? Mwizamu ni nomero 1 Kwizera Olivier aka Gishweka, umuzamu wa mbere ku butaka bw'u Rwanda, umuzamu uri muri ekipe y'Imana, umuzamu uzi gukinisha amaguru, umuzamu uzi gukinisha ekipe, umuzamu uzi kudegaje imipira miremire aransa mu ba defenseur kabisa ku buryo ikipe ishobora gucungira koma contre attaque kabisa. Uwo ni Kwizera Olivier mwizamu. Kuri kabiri cyangwa kuri right back hazaba hariho Kabange kabisa, umusore muto w'imyaka 23 y'amavuko, azaba aca ku ruhande rw'iburyo kuri kabiri kabisa. Umusore bigaragara ko nawe afite impano idasanzwe kabisa. Kuri gatatu bamwitaga Nijuru Ishimwe Eli, umusore wirwanyeho akicaza Ben Azizi Dao, bari baguze mu kwezi kwa gatandatu kabisa kugira ngo aze gufata uyu mwanya, ariko Ganijuru yerekana ko abasore b'abanyarwanda akabisa nabo bashoboye gukina kandi neza banahozaho kabisa. Mu mutima wa defense ikipe ya Rayon Sport, ikipe y'Isaro ry'Inyanza izaba ifite ibishyitsi bibiri ikweri. Muti nabahe rero sasa? Uwa mbere bamwita Matoma n'abaguze bamukuye muri ekipe y'Amagaju, umudefenseri mwiza cyane watumye ekipe y'Amagaju itinjizwa ibitego byinshi kabisa. Ni umurideri muri iyi defense. Muti kuri nomero 4 cyase azaba ahagararanye nande? Ni umunyacadi guturuka muri second division hariya muri South Africa kabisa. Na wundi bamwita Chopalu Shalile kabisa Pastore, amazina ye ni Chopalu Shalile Pastore kabisa. Umusore wa metero na 87 azajya ahagararanye na Matumona. Ngira ngo uyu Chopolo niwe muyobozi w'iyi defense kabisa, ku mbaraga ze ndetse n'igihagararo cye azaba ari umuyobozi w'iyi defense, cyane ko nkuko twabibonye ni umukinnyi uzi gukina kandi akinishije ubwenge bwinshi kabisa. Muti rero mediane y'ikipe y'Isaro ry'Inyanza izaba iteye ite kabisa? N'abakinnyi batatu bakomeye cyane. Kuri nomero 6 bamwita Henry Musanga kuva mu gihugu cy'u Burundi, 6 ya mbere mu gihugu na handi zabiri usibye muri ekipe yo mu Nzove kabisa, ekipe y'Isaro ry'Inyanza. Musanga uzi gukina zone, ngira ngo ni rido defensive nziza, ni umukinnyi uzi gukina sisi solo, azi gukina sisi solo ndetse na sisi ziri moderne ubungubu kabisa. Ubona ko izo skills zose azifite ikweri. Muti rero azajya bakina yegeranye nande? N'ishushu w'abareyo bamwirutseho ngo yongera amasezerano biragorana, ariko igikundiro cy'abareyo ntaho wagicikira. Na wundi yitwa Ndayishimiye Richard, nawe ni umurundi kabisa, azajya yegeranye na Henry Musanga, nomero ya mbere hano mu Rwanda
Rwanda nta handi azaba aherereye usibye muri ekipe y'Imana nk'uko abakunzi bayo babivuga ikweri. Muti rero atake kotera kure izaba ari iyihe? Uruhande rumwe hazaba hariho umunyatogo bamwita Atisoko Jamet 178 kabisa, azajya baca kuri uru ruhande yirukanka cyane kabisa. Ibitego 16 avanye muri shampiyona ya Benin, azaba ari mavunderezamo hano i Nyarugenge, cyane ko kandanda y'Inyarugenge bigoranye ko yagorana kurusha shampiyona y'icyiciro cya mbere hariya mu gihugu cya Benin ikweri. Muti rero urundi ruhande cyangwa se kuri 11 hazabaho hakina nde? Na wundi ni L3 baguze muri ekipe ya Mukura kabisa, azajya baca kuri uru ruhande. Ibitego avunderezamo ni umukinnyi ufite pesi, ni umukinnyi mugufi ariko ufite umuvuduko uteye ubwoba. Ngira ngo umudefanseri bazajya bahura azajya soza match ururimi rwenda kuvamo ikweri. Muhaguruke bareyo, wowe mugore mugabo, muhaguruke twakire rutayizamu Asumani Ndikumana kabisa nka nomero 9. uyu nguyu we kuri deribi abagifite ubyange ubyemere, ubu umukunzi wa Rayon cyangwa utayikunda, Asumani Ndikumana igitego kuri deribi aba agifite kabisa. Rero Asumani Ndikumana ni uzaburi kuri point cyangwa se umu striker nomero 9 wa ekipe ya Rayon Sport kabisa. Nomero 10, nomero 10 umupasel nta wundi ni Tambwe Gloire Ngonge, wasoje shampiyona afite ibitego 6 na assist 7. azaba ari mu mwaka wa nyuma w'amasezerano, ariko azaba ari guca inshundura atanga amapase zimwe kamena bihu, ahereza Atisoko Jo, ahereza L3 ndetse na Asumani Ndikumana kabisa. Twihuse rero tubanyuremo. Nomero 1 azaba ari Kwizera Olivier mwizamu, kuri 2 azaba ari Kabange, 3 ni Ganijuru Eshimwe Eli, mu mutima wa defense ni Matumana ndetse na Chopolu, 6 ni Henry Musanga, 8 ni Ndashimiye Richale, 10 ni Tambwe Gloire Ngonge, atake ni Atisoko Jo, L3 ndetse na Asumani Ndikumana. Niba uri umukunzi wa Rayon Sport ngwino tubwire, ese wowe urabona aruhe wavamo, ninde wajyamo? Nurangiza umanura imitima y'umweru n'ubururu utubwire ati Rayon Sport ekipe y'Isaro ry'Inyanza kabisa. Bidatinze dufata kamoto twigire Ishyorongi kabisa, turebe 11 bazajya bamanza muri ekipe y'ingabo z'igihugu, ekipe y'Intare iri mu gihugu cy'Intare kandi nayo ikaba iyobowe nk'Intare, ekipe ya mbere ifite ibikombe byinshi bya shampiyona, ekipe ikunzwe kurusha izindi nk'uko abakunzi bayo ndetse n'abafana bayo babivuga kabisa. Muti rero 11 yo bazaba bahagaze gute mu kibuga? Ni ikipe yo kotera kure, ni 11 bakina no muri Arsenal, n'abakunzi bayo uko babivuga bate ekipe yacu yibatse nka za Real Madrid kabisa. Muti rero mwizamu ninde? Ni nomero 1 n'umunyazambia yitwa Hernan Siriwane Alberto kabisa, azajya aba ahagaze muri iri izamu ikweri. Kuri 2 nta wundi ni Byiringiro Jean Gilbert aka Kajeje, 2 ya mbere mu Rwanda nta handi wayisanga usibye muri ekipe y'ingabo z'igihugu kabisa, ndavuga ekipe y'Intare. Kuri 3 ni Christian Ishimwe, ubwiza bwasimbuwe n'ubundi ibwiza. Kapiteni Claude niyo mugabo ati ndashaka miliyoni 100, ekipe y'Intare iti nayo turagusimbuza kukurusha kabisa. Na wundi ni Christian Ishimwe kabisa, azajya baca kuri 3 ka ekipe ya APR Football Club kabisa. Mu mutima defense ni ibishyitsi 2. Defense ya mbere nubwo bose azaba ari ubwa mbere bakinanye, nta wundi ni Maduzon guturuka muri ekipe ya TP Mazembe yarabereye na kapiteni kabisa, azaba ahagararanye na Yunusu Nshimirimana. Ese urabona ari nde
rutahizamu uzatsinda iyi defense kabisa. Ibishyitsi bibiri Maduzone kuri leadership ye azajya ababwira Yunus uzaba wambaye igitambaro cya kapitene ati tugire gutyaca hariya nanjye nce hano ekipe tuyigota agote kabisa. Twihute Mediane izaba iteye ite? Mediane kotera akure kabisa izaba irimo iyobowe na Ronald Sekiganda Sisi Solo nomero 6 wa ekipe y'Ubugande azaba ari muri ekipe ya APR Football Club kabisa. Nomero 8 umukinnyi wa mbere ufite tala kurusha abandi bose bakina muri iyi shampiyona y'ikiciro cya mbere hano mu Rwanda azaba ari muri ekipe ya APR Football Club. Numukunzi cyane wa ekipe ya APR Football Club na wundi n'umunyegana Dauda Saidu Yusuf kabisa azaba ari muri ekipe ya APR Football Club umwaka utaha. Nomero 8 ya mbere muri iki gihugu azaba hagararanye na Ronald Sekiganda nta wundi ni Saidu Dauda Yusufu kabisa. Atake nayo yo kotera kure ariko mwabantu mwe izi ekipe zari yubatse kweri uruhande rumwe ruzajya ruba rucaho top scorer wa shampiyona ishize nta wundi ni Sheikh Jibrin Watara urutahizamu wa mbere watsinze ibitego byinshi kabisa muri iyi shampiyona. Sheikh Jibrin Watara uruhande rumwe twibuka ko yabaye na top scorer w'iyi shampiyona ishize bayita BK Pro League kabisa. Azajya baca uruhande rumwe, urundi ruhande ruzajya rushaho Amani Michel Kurdiane kuri nomero 11 ariko mwabantu mwe iyi ekipe yaraguze kweri ibitego 17 guturuka muri Afad Plateau hariya muri Ivory Coast cyangwa se Cote d'Ivoire. Uyu mukinnyi azajya baca ku ruhande rumwe rwa ekipe ya APR Football Club kabisa. Bakunzi ba APR manura emoji hanyuma mu manuke twakire urutahizamu William Togwi Mel azaba ari muri iyi ekipe ngabo z'igihugu, ekipe y'Intare iyobowe n'Intare kandi kabiri mu gihugu cy'Intare kabisa. William Togwi Mel ku bitego 9 byatsinze muri shampiyona ishize n'ubu nta gisibya nta cyamukura muri ekipe ngabo z'igihugu azajya aba ayoboye ubu busatirizi. Hanyuma nomero 10 ninde uzaba uyiriho na wundi ni Mamadou Zone kabisa azaba ari muri Mamadou Traoré kabisa azajya aba ari muri ekipe ya APR Football Club nka nomero 10. Mamadou Traoré kabisa azajya aba ari guhereza imipira aba barutahizamu umuriro kotera kure ba biyi ekipe ya APR Football Club kabisa. Nabo tubaciyemo twihuta. Nomero 1 ni Hernan Siriwane Alberto, kuri 2 ni Kagege Byiringiro Jean Gilbert, kuri 3 ni Christian Ishimwe, mu mutima wa defense ni ibishyitsi bibiri Maduzone ndetse na Nshimiyimana Yunus. Ese ninda zabatsinda igitego? Mediane yo kotera kure ni Ronald Sekiganda umunya-Uganda, Saidu Dauda Yusuf umunya-Ghana ndetse na Mamadou Traoré kabisa. Atake ni Sheikh Jibrin Watara uruhande rumwe, urundi ni Michel Kurdiane Amane ndetse batakishe William Togwi Mel nka nomero 9. Niba umukunzi wa APR ngwino hasi muri comment utubwira uti EPR ekipe ya mbere hano mu Rwanda, ekipe y'Intare iri mu gihugu cy'Intare kandi nayo ikaba iyobowe n'Intare kabisa. Ese nk'abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport ndetse na ekipe ya APR Football Club murumva ari ekipe izabiryana kurusha izindi? Ntibibujije ko nawe ukunda indi ekipe waza ukatubwira uti iyi niyo izaba iryana cyane. Ndabashimiye, Imana